gang yanjye ifite ibirozi mukunda kuvuga ubukamo bwinshi kuri swag zanyu nambara Louis V byose ubibaze bya kubana swift utarabibona binyura amasore ndi pet wa street uzabibaze trenches hen uri drunk uri muri black benz bitch shakango nyelo pe yahubwo ndi gukora ibiceri iyi bitch irakongira shakanye swera buduru umufata umukije ibituri ha umusoro kifugije ukuri izi kesha ari nyinshi urabisinagura pusi hamureke mureke uyu munsi nyizo bareke bareke uzana ubupusi ndakubwiza ukuri ndasize kuki zizana ubufuri igituri n'inguni simusha ku ngumi ndi mubi ndi mubura toswa nk'isugi ndamahinda undi nkuba ndahinda nkatuma izo njiji zibura nzisiga ku isuka imbunda n'imbunda n'ifuka ndabunda mo badunda basunda basunda arasara muhereza.